buri munsi saa 7 saa 6 saa 8 abagore baragowe. By the way, urakare nikubwira ukuri, none se buri munsi uzajya utaha ijoro batwigira ibanga ntuzize kuri rebu, kuko iyo kuri rebu tumenya ko karaputoni uvuga ngo uru rugero rwiza rw'abagabo bataha igicuku. None se niba ndi umwana mwiza mba nanze kubakomangira nkarindira bugacya, ubwo mba nakubarire mu gifire rwo kuri kw'Imana. By the way, uzi ko mwambeshye niyo mpamvu nari nzamutse nari njye gusuhuza Nsabina na Muhapole. Sa ndagufanaga bati n'ejo uzongere zongera uransetsaga, noneho si uyu nguyu wundi we dore ndagakanguye karagarutse abasaza. Uwo ngo ninde bamwitaga Godfather? Uwinde Godfather ukomereye we Godfather we uraburaho Godfather? Yego yego, amakuru yawe amakuru ko ari meza. Ewe kakumeze nka ndabarinzi wo mu gitinda ugahari byashoboka. Nari maze guhenengera mu giharaharo. Wari umaze guhena ariko Godifa ye uzi kuvugaga nk'umuntu bita Mbarushimana Seriveri? Ndakwiyamye dore narihishe, ntabwo mpamvu nshaka kugira ngo abantu bamenye witangira kuvuga abantu bo mu rugo, none gutangiye kugamba abantu bo mu rugo uragira kugira ngo bamvumbure. Ndatungwa neza nari none muze uraho urakomeye urakomeye urashikarabe bijya bijuzi ko yabyaye umwana wa kabiri urakomeje urabyaraga na mwidudu umva none wareka tukaza gukanda amabya ntabwo ubizi hari icyo bitaga ntabwo ubizi uzabaze Musenyeri Rucahana hari icyo bita iyo umugabo yabyaye bahamagazaga icyo bita inkandamabya iyo ngiyo rero ntabwo rero rero ukababwira ko mwebwe ntabwo mwe muri aba rero abuzi umuntu wese w'umurere ibyo bintu arabizi umugabo iyo yabyaraga urukumva ariko ntagaruka mbere nakumva ko ntabwo urukumva mbere wakumva gute none abantu narabarebye ndavuga ndagatora ndero none mbonye abantu biwacu mu gitenda nabo baje mu rungu mu gitura mu mato urumva ariko rero reka mbabwire nta mpamvu yo kutagira ngo ibi bintu izi mpano zacu abantu bahari reka twari dufite impano kuva kera muje mubabwira amateka agarukara abo bantu baza amateka agarukara kuko twari dufite umuntu w'intwari kuva kera muri afurika yose uzi ko biriya afurika yose niwe uzi ngo yitegereza umuzungu aramubwira ati aka kandare ntabwo nakwemera kuza gukora ibyo ukora gahani aramubwira bati abantu ntabwo bajya babimenye ntabwo babimenyaga none uravuze ngo wabyaye umwana wa kabiri ni umuhungu ni umukobwa? Ni umuhungu. Rero mu rwego hano hariho abantu bangahe? Abantu 250 kugira ngo ntege amatwi neza. Uwo mwana w'umuhungu wabyaye uko ibintu byagendaga mu muco w'iwacu kugira ngo dushyigikirane nk'abantu tukomoka ahantu hamwe jewe ndakugabiye. Uvuze impundu n'umugabo biremye nta mugabo ufuzaga impundu ubundi bazazivuza umuntu mwaje gukura ubwatsi aho bajya bavuga guma ntiwumva ariko Godfrey hari izindi mpundu z'abagabo zaje izo zabaga bagiye guhura amajeri uri kureba iyo babaga bagiye guhura none hari umwari muzi ko ni uw'iwanyu mwa na ariko avuze ngo uri uw'iwacu Mbarushimana kabisa oya ndakwiyamye mwa ngo uhaye gasopo reka nguhe gasopo bwa nyuma urukumva ntiwongere
dore naje nitwa Godfather urabizi byo nkorera kabantu ubizi ndabizi nje naje ntandukanye rero wizana urumva urumva utangiye gukora makosa oya ntawo ndongera eh muze rero baravuga ngo subira yo ntamahwa ndaje nkwandikire urukumva ibindi tuzabikora ikindi nakubwira ngo komera subira yo ntamahwa ni ukuri kw'Imana ndakubwiza ukuri buriya ukuri abantu bahari hakurya hari hejuru iwacu buriya muzabaza amateka nsa ndakureba buriya hariya twebwe ni twe abantu ba mbere dufite amateka abantu ntabwo babimenyaga abantu bo mu gitenda hariya hejuru uzi ko ari twebwe abantu bagize inzu y'amanjanja ya mbere hariya haruguru mujya mubimenya amanjanja urakamenyaga inzu isobanura nutse ibaya bay inzu amanjanja n'amabati kera bayitaga amanjanja eh ariko njewe buriya naje reka niza ngaho ngenze okay je ndi mukuru kubaruta urukumva je ndi muzukuru wa rukara muzukuru zabi yabimenye yambu yambu tina burira abana none se utishimaga aja mani subize ikwishima eh yego sanze twaganiye byinshi haribaga byarakamuye umuntu ariko umuntu ajyagezaga kishima kayamuneza kakaza ko agara nuko ntagi kamba wazanye nakunje nakunje eh ngabo bona ibirayi bya maganda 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 kuyibona ino biragoye ntutamiraga ngeze iwanje ngo turire musaza turabaga hari n'utundi turayi ko mu murima bakuraga tukiri duto tutari twakura bakadukunyura gukunyura bakirambika kuri sibi hakibaho imbuto y'ibishimbo yitwa sibiri babyitaga gute iriya ntuza bashiragamo nyine ibishimbo nabyo biteza babyitaga gute nsa intonore mwamaze bakayishyira muri turiya turayi dukunyuye badushiraga mu mazi bakatukunyuza bari kuturonga bagahita badukunyuza babaga turyoshe yewe hari ukuntu washiraga reka iwanyu muzaronke nyoko agende asorome icitwa ziramboga zinunze ndamugiriganye ibisusa ibisusa eh udususa tukiri duto dutote turashaka we no akagenda akabihoberanya nutwo turayi agakaranga gatunguru kama babi atari igitunguru nyine kino udutunguru twamababi basoromaga mu baturanyi cyanamwe mukaba mudufite nko hirya mu karima hirya batwitaga poaro ni poaro harya dutoya ariko dutoya tutari bino binini bashiraga mu isoko tubaye ndi kutubona utwo ngutwo akadukarangiramo duke agafata twa tuvuta tw'ubuto agahita yongera agashira hejuru no nagasimbiza asimbiza bigahwana agakarangisha utumesa oya n'ubuto ubuto wowe uri muto we nzabi wowe uri muto tujye kutumesa wowe uri muto wowe uri uruhinja uri umwana tugigire kutumesa ikirayi cyane wowe n'amamesa ndakizi urakizi amahinga n'ibishimbo ndakizi cyane none byaba bigusumuho mwa murabona ukuntu bira bintu twabitega tugahaga kumvura haze mu ndana ibyo ngubo urarya gukumva haze mu kanwa muntu ugishonje none ugasanga mwicaye nko muri saro ku kirago biri ku isiniye itodo wari kazima itodo wari murabe bamwa gacaga abantu bakirya kabaze mu musiru guhekenya ibi nuko nimero yawe ziro no mu makote iyi ni nimero yawe nsa oya iri ip
ipininze ni yuyu mugabo twari turi gushakira kigoma ehe sono none se ntiwumva ubwo ko bihize bitungana none nashaka girumba bise bisobanuka hariho namazina hariho namazina ewe kamani zabayo we hari igihe mu rugo bari bari kunkubita narasuye mushiki wanje mu cyaro kure cyane narabivuze ndagenda ndabura iminsi irindwi kandi nakoze urugendo rw'ibirometero cumi ibirometero makumyabiri n'amaguru ubwo ni mirongo no kugaruka nari naragiye muri vunga wagiye muri vunga urahazi uziko nanje ntiyigeze kuva uzumva uziko ntiyigeze kuva muri uziko nanje ntiyigeze kuva uzumva uziko ntiyigeze kuva muri mukinigi mukinigi buriya wanyuraga muri kagano ugakomeza ukazagera muri payizana uvuga ntari kure payizana ntabwo ndi kuhamenya ntabwo ariko wowe muracyari batoya nubwo muje muza hano we muri batoya ntabwo nawe ntabwo uzi muri payizana mwa payizana ni hejuru ku rugano hejuru ariko nyine ku ruhande rwo uri kureba uyu ugenda ukikiye ukagenda ni hejuru ugenda ukikiye ishyamba ukagenda ari hejuru yo mu rwankeri hirya ugatambika payizana iri hejuru yo muri ntuza iri hejuru yo ku mukamira ukumva ko ari kure bahingaga ibirayi n'imodoka zajya gupakira ibirayi amadayihatsu muri ba bantu baba bageze nk'ahantu ntabwo ndibo bagambe ngo barabigabanyije mugire ijoro ryiza ngiye ntabwo mbaga mu rwanda ndabakundaga muri abacu ndabakundaga bati ok thank you man turi kumwe cyane kandi mani guha umugisha namwe aba yasimbutse yigeregwa bamwita agagodifada niwe wiriwaga arasimbagurikana na ba bushayi mbo naho ubundi rero basangira ngendo gerwa bakubwiye muri payizana nupfa kumenya muri payizana dodo ko wigize nyiranzi byose ariko dore iminsi nuko navuyemo arya ninde ntuze nanjye ngirire ni ntuza iyo ni ntuza ni ntuza agacupa k'umuti ko gutera ibishyimbo aba ikirako ndi kubona ari utuntu tutari kugenda neza Thank you.
I'm up.